Yes, reka ngusuhuze kandi mwifurize kugubwa neza muri rusange. Ndabasuhuje mwese aho mwiriri hose, arabari Kenya, arabari Mozambique, by'umwihariko rero abari za Australia, za Canada, aho Kenya ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero wakwibaza uti iniye update nzanye? Update nzanye nako nk'uko mubibona ku mashusho anatambutse. Hagatanga mbazaniye update ikomeye cyane. Iyi update rero ni update abantu benshi bagiye bambazaho cyane, aho ndetse bavuga bati ese imyate cyangwa se ibinyoro, ese ibyo bintu bitandukaniye. Hagatanga rero omari cyane kubagezeho aya makuru neza cyane, kandi nanababwira umuti ubivura byose. Hagata rero akomeza ubane natwe igatanu ku kandi ukanda subscribe asa ugato cyane, ndetse unakora kukazogera kugira ngo kandi tujye tubana bya buri munsi. Iyi update yacu rero reka dutangire. Akenshi na kenshi abantu benshi bibaza ngo igitera imyate ese byaba biterwa n'iki, ese bituruka hehe? Rero niyo mpamvu nanjye mpari cyane ngo nkusobanurire neza cyane uko biba byagenze cyangwa se uko wabyifatamo mu gihe kandi ubona watatswe. Iyi update yacu iragira iti ni gute ese umuntu yavura imyate cyangwa se ikiswe ibinyoro? Ibinyoro rero n'imyate bijya kumera kimwe, ariko ahenshi na henshi abatazi imyate bakunda kubyita ngo ni ibinyoro, abandi bakayita imyate. Imyate rero ni ugusaduka ibirenge, nta kindi navuze, nako ni ibintu bigigaragaza. Aha rero kenshi na kenshi abenshi bakunda kuyivura bakoresheje ngo inkweto. Aha ntago ariko bimeze. Hagataha uragendana nanjye gatanu ku kandi urangije iyi video, ndetse kandi uze kumenya uburyo wabyitwaramo, umenye n'umuti woroshye cyane ushobora gukoresha, ndetse kandi ibintu bikagenda neza. Hagatanga ariko no tugitangira update yacu, hagatanga ha icyo ushobora kuba wakwifashisha ni ibintu byinshi cyane, abantu benshi bagenda babivuga kwinshi, ariko uyu munsi nzanye umuti wa nyawo, ndetse kandi igitsi cyawo kigasubira uko cyahoze, ndetse ibirenge byawe bigasubira gusa uko byahoze. Hagatanga abantu benshi inzobere mu baganga bagiye bavuga bati se ni gute umuntu avuka na mwe atafite, ariko nyuma ibirenge bikagenda abyangirika. Hagatanga ariko cyane cyane ndaza kwibanda ku bakozi ibo mu rugo, aho ndetse usanga benshi ibirenge byaragiye bisaduka. Hagatanga iyo woze ibyombo ndetse birimo amavuta y'ubuto, hagatanga amazi yatarukiye ku birenge uko byakagenda kose, ibirenge bishobora gusaduka, dore ko aya mavuta aba yabaye amazi, ndetse kandi ntabwo ajya ava ku birenge mu gihe kandi utashyizeho isabune neza. Abenshi rero muri bo abakunze koza ibyombo, bakunze koza ibyombo bambaye inkweto azifunze, ariko ibyo nanone kandi ibyo ngibyo ntabwo abakire bakunda kubikunda, ndetse gukoresha umukozi wambaye inkweto zifunze. Amakuru yemeza neza yuko kandi kwirinda izi ngaruka zose, ndetse bitagusabye kwambara inkweto zifunze cyangwa se kuba wakwambara n'ibindi bigiye bitandukanye, n'uburyo butandukanye. Amakuru dufite dukesha ku rubuga rwa google.com, amakuru yemeza neza yuko ndetse ikiswe iyi myate cyangwa se ibinyoro, hagatanga umuti wa nyawo ushobora kuba wakoresha, ndetse kandi ibintu bikagenda neza cyane. Ni umuti wakoreshejwe n'abantu basaga 5,000. Uyu muti rero aturebeye hamwe cyane, ni umuti ndetse kandi rwose usanganywe ufite ndetse wawe wifitiye rwose aho ngaho. Ni umuti ufata igitunguru, iki gitunguru giteretse neza cyane, ni igitunguru cy'umutuku, aho ndetse ugifata ukagitonora neza cyane ukacyoza, wamara kucyoza rero ugakora icyo bita lapo kukirapa, na kuma gato cyane ukubaho, ubundi kikagenda akiba kikagenda kivamo utuntu duto duto cyane, nakubwira ngo se ntabwo ari ifu, ariko ni nk'uko kugikata mbese bikomeye cyane, kikavamo utuntu duto cyane.
uragikata wagiteguye mu gasorori kawe kameze neza cyane ndetse kandi ukakira pa witonze nta kibazo ndetse ugakora umuti neza hagati ngo mu kukira pa rero ubufite ibikurikira abantu benshi cyane bari bazi uko ngo imineke rivura ibi byitwa imyate ahangara rero imineke nayo birashoboka ko yabikora ariko ntabwo ariko bimeze hagatanga ufata igitunguru giteretse neza cyane cya gitunguru ubona ko ari cyiza koko ukakira pa cyose neza wamara gukira pa ugashyira mu gasorori hagati y'imaze kurapa hakurikiraho iki uragenda ugafata akiswe akayunguruzo kabigenewe ufata bya bindi warabye yafu wende warabye reka tuyitifu warangiza ugashyira mu kayunguruzo ugatsindagira wamara gutsindagira rero akayunguruzo kaba kari hejuru y'isorori aho isorori iteguye neza cyane ko amazi ava mu gitunguru agwa mu isorori hakavamo amazi menshi cyane amazi avuyemo rero ayo mazi niyo ufata neza cyane wakwibaza uti ese ayo mazi bigenda bite niyo mpamvu ndi hano cyane nanjye ngo umugezeho ibigezweho cyane ayo mazi rero urayafata ukayategura neza ukareba ko ayunguruye neza n'amazi aba yaturutse mu gitunguru iyo amaze kuba yunguruye neza cyane ayo mazi urayafata ugashyiramo uyu munyu ubisanzwe n'uyu munyu barya agatangariro wamara gushyiramo uyu munyu barya wakwibaza uti ese ushyiramo ibiyiko bingahe ese ushyiramo umunyu ungana iki ndahari cyane kugusobanurira neza cyane egatanu ku kandi aya uyu munyu ushyiramo ikiyiko kimwe kitanuzuye cyane cyo ikiyiko kimwe gicagase ugashyiramo wamara gushyira muri ya mazi biterwa n'ingano y'amazi bakuye mu gitunguru ubundi ugasa nk'uvanga neza cyane nta kibazo hagatanga ariko nanone ikindi kandi ikindi wifashisha agata uragenda ukagura ikitwa indimu wamara kugura indimu rero ukaza ukayisaturamo kabiri wamara kwisaturamo kabiri rero iyi ndimu uyikandiramo urayikandamo cyane ndetse amazi yayo akagwamo akivanga na wa munyu hagati akivanga na ndetse na ya cya gitunguru ibintu bikagenda neza cyane ndetse ugatangira kubona ko ibintu bigomba kujya mu buryo ibyo byose rero urabikora neza cyane kandi unezerewe aho ndetse kandi ndetse uvuga ko byanga byakunda indwara ugiye kwitera umugeri iyo umaze gukora ibyo ngibyo rero wakwibaza uti ni igiki rero kigera finali ndetse cyangwa se icyaba kijyamo kuri finali hagatanga ufata ikiswe ekorogati korogati rero ntabwo ari ya yindi y'umutuku ni korogati y'umweru ndetse iba yanditseho korogati nk'uko bisanzwe imwe musanzwe muzi igira n'uburoso ni korogati mbere yadutse igura 300-400 korogati nini ariko ubu ngubu ikaba igeze nko kuri 700 cyangwa se 600 hagati aho ngaho ni korogati bayifitiye uburoso ntabwo ari white dent ni korogati isanzwe iciriritse hagati rero iyi korogati urayifata ndetse ugakandiramo wamara gukandiramo ugakora icyo bita umuvango hagati uravanga neza cyane ugakaraga kuko bikomeye cyane ndetse ugakaraga bikajya kumera nk'aho ari igikoma wakibaza uti ese iyo ubaze gukaraga nyuma bigenda bite hagati rero urakaraga wamara gukaraga neza cyane ndetse ugashyira mu kantu kabigenewe ubundi warangiza ukagenda usiga ku gitsi ndetse kandi usigaho igihe gito cyane ndetse usigaho iminsi nk'ine ni iminsi ine cyangwa se iminsi itatu ibyo byose biba byagiye igitsi icyasubiye bwana kandi ukagenda umeze neza cyane wemye ndetse unagenda ubiganiriza abandi ndetse kandi unababwira ndetse icyakuvuye wabwira yuko umuti wawubonye kandi nta kibazo ufite hagati rero kandi subscribe aseho gato cyane ndetse kandi uzanatubwira ikindi kintu twaganiraho ariko mbafitiye inkuru nyinshi cyane ku bantu rero kandi bagiye babura urubyaro hagati aho kandi ndaje mbazanira update imeze neza cyane ishobora kubasubiza ndetse kandi ibintu bikajya mu buryo ndetse no ku bandi bantu kandi babuze abana b'abahungu ku bantu babyara abakobwa gusa aho naho mbafitiye update imeze neza cyane uburyo ushobora gukora ndetse ibintu bikagenda neza cyane abahungu bakaboneka
hagata rero turahari gatanu ku kandi komeza ubane natwe gatanu ku kandi icyo usabwa ni ugukanda